Na umugabava munzu y'Imana, umugabava mu bihe byo gusenga munzu y'Imana. Kuko ushobora kubita n'umukobwa aravuga ati namenye ko imuntu agiye mu rusengero bagira ngo arakijijwe, akambara ibigera ku birenge, akanatega igitambaro bya bindi byiza, ukavuga ati dore umugore nuriya kuko ari birebire, wamugeza mu rugasanga ni karashika. Ntabwo umugore ava mu rusengero cyangwa umugabo ava mu bihe byo gusenga. Jima cyumvishije? Ntabwo umugabo ava mu rusengero cyangwa muri korali umukura mu bihe byo gusenga. Ni byiza mu rusengero ko senga waze mu ijuru niwe cyangwa siwe. Kwari n'igihe umusengera ninjoro ukabona waba uhagaze, ukabona ni kibwa kiguhagaze iruhande, kibyibushye cyiza cyane, kuko Imana irahishura, Imana iravuga. Yesu ashima. None nakwireba gutyo ngasanga byane inshuti zanjye zavuze kuko ndibyo rwana n'ikintu bareke nta kindi kizashoboza. Nta muntu wari kumfugira inama ngo ashobore. Nakunze Imana. Hari ijambo nkunda muri Zaburi 91 94 ngo kuko yankunze akaramata nicyo nzamukiriza. Haleluya! Satani nadukange ibyo tutaratunga ni igihe kitaragera tuzabitunga, kandi tugomba kubibona. Ntabwo amahoro y'Imana no gukora kw'Imana bishingira ku bwinshi bw'ibyo umuntu atunze bifatika, sicyo kigaragaza gukora kw'Imana. Kandi guhabwa umugisha n'Imana si uguhabwa ibifatika. Uyu munsi gukijije icyaha n'ingeso yakunani, waba uhawe umugisha kuruta umuntu uhawe inzu. Kwa data ni mokusa hasendere jamahoro umutima umunu utimbere shimama ugako kubana nawe muri riteraniro ryo ku cyumweru n'ubundi dusanzwe tubana hano ni mu rugi wanyu uri isanga Imana ikumbere umugisha. Reka nsabe protokola muzanire kari akantu yibagiriwe hariya, mwanyemerera tugahagurukira ijambo ry'Imana, mwanyemerera tugahagurukira ijambo ry'Imana. Reka tumusengere kugira ngo Imana imushoboze. Mwari muzi ko dushobozwa na Kristo. Reka dusenge. Data mu izina rya Yesu, tugushimira iteraniro duhaye ry'umugisha kugira ngo twishime, tunezerwe, tugubwe neza. Reka amaboko yawe meza abe kuri rugaba, maze umwuka w'Imana muganze cyane. Twebwe abagiye gukurikira ijambo aduha atugaburira, ukingura imitima yacu n'ubwenge n'ibitekerezo, kandi ukuboko kwawe kwiza gukomeze kubana natwe. Tubisabye twizeye gukora ibirenze ibyo mvuze mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Umutima umunu ujimbere
Umutima, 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 uji imbere y'Imana, urera ugakoma urugi, ushaka kureba Imana. Haleluya. Ubu ni nuko abarokore twisuzugura ariko nitwe abantu ba mbere bakomeye mwese. Aba batubwira ngo bafite ibigo bikomeye by'intambara, bafite igisirikare gikomeye. Nta muntu ushobora guhagarara mu gihugu cyakure ngo arase mu kindi gihugu adafite icyo yifashishije. Ntawubaho. Yesu ashimwe. Akoresha imbunda, ashobora kwicara kuri machine akagira ibyo akora, akifashisha amasatelite n'ibindi, akarasa mu Rwanda wenda yicaye nko mu Bushinwa. Birashoboka.
ariko agira icyo yifashije. Ariko twe nitwe tugira imbaraga zitagaragara, tutagira icyo twifashije uretse gusenga gusa. Dukubita igihome hasi tuvuze ngo gwa kikagwa. Nta kintu duterura tuve ngo turakubitisha. Turahagarara tukavuga gusa bikaba. Haleluya. Na musirikare wafata imbunda avuye ngo ndakurashe ngo ngwe ntasasu rivuyemo. Ariko twe dufite imbaraga zibwira ngo haguruka iruke bigashya tudacanye umuriro. Murumva tworoshye. Turakomeye. Imana ihimbazwe. Aba baratubeshya. N'abahanga bavuga ko ari abanyabwenge ngo bavumbuye ikintu. Bavumbura mu byaremwe. Urugero rworoshye. Baratubwira ngo hari umubumbe ngo bamenye uri ahantu. Sibyo ra? Uwo mubumbe si ni bo baba bawuremye. Hari uwaremye uwo mubumbe bagiye kuvumbura mu byaremwe. Bo bavuga ibiriho bakiyita abahanga. Hari umuhanga wabishyizeho. Rero niba katubeshya Imana yacu ni ikomeye. Imana ihimbazwe. Hari indirimbo baririmbye bwa mbere sinibuka yabivuze neza. Yesu ashimwe. Amavi yose apfukamye. Ifite igitero kirimo kivuga. Wahagaritse izuba mu kirere. Ninde wategetse ukwezi kuriya mureba. Imana iguhumurije. Ninde wafashe izuba karishye hariya hejuru? Haleluya. Ninde washyizeho inyenyeri? N'aba baduha imiti ivura abantu baravuga ngo ni ibintu bagiye bakavangavanga, siko bigenda se? Ariko twe tubwira umuntu urwaye kanseri ngo wa kanseri we toka. Nta byatsi dutoba, nta bintu tujya gusoroma ngo tuvangavange. None se mumubwiye ari twe nabo ninde ukomeye? Turakomeye, abana b'Imana turakomeye. Ninde wari wajya kwivuza kwa muganga ukamwe ati awanga urwaye iki? Ndababara aha, ndumva meze uku, ndumva bimeze. Akubwira indwara ashingiye ku byo wamubwiye. Ariko twe tumenya n'indwara abantu batazi ko banafite batanatubwiye. Barangiza bagafata imiti bagiye baterateranya ikiganza gusa ngo haguruka kira genda. Bavandimwe, mureke tumenye abo turi bo. Tugende nk'abo turi bo. Yesu ashimwe. Haleluya. Abarokore turabyibagirwa. Mureke tumenye abo turi bo. Kandi kikwereka abo turi bo ni ubwishi bw'intambara tugira. Umwanzi wacu azi abo turi bo, ariko twe ntabwo turamenya abo turi bo. Niyo mpamvu atava mu ngo zacu. Erega umugabo turwana nawe yabaye mu ijuru. Ari umumarayika ukomeye. Azi n'amabanga y'ijuru. Mwibuke ko Yesu yagiye mu butayu asoza 40. Akisoza sako Satani n'igita. Kakagabo sinzi ukuntu gateye. Agisoza 40 atarya atanywa. Asanga karamutegereje uti nka kugerageza. Ntabwo azatinya rugabo. Ntabwo azatinya kanaka. Yesu ashimwe. Amenyera Kristo umwana w'intama w'Imana. Aramubwira ngo ni muri we rero. Fata iryo buye urihindura umutsima. Yesu aramubwira ngo handize gute? Handitswe ngo. Kambabwire. Nimukunde ijambo ry'Imana. Yesu ashimwe. Nimukunde ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ni imbaraga. Yesu ashimwe. Reka tugire gutya. Ijambo ry'Imana nizo mbaraga. None se Kristo yarabuze ubushobozi vuba ngo Satani ndagufata ndagukandagi? Ntabwo yarabibuze. Ariko aramubwiye ngo hageze gute? Handitswe ngo. Arongera arimuka amubwira ikindi nawe aramwanga ngo handitswe ngo. Hari ijambo nakunze rivuga ngo ubwoko bwanjye bwarahabye kuko butamenye ibyanditswe bye. Abantu bafite ubwoba kubera kutamenya ijambo. Kandi nkubwire ko gutunga amasezerano menshi ntibituma Satani agutinya,
ahubwo bituma satana gutinyuka kuko ubitse icyo satana higa. Yesu ashimwe. Icyugushoboza kurinda amasezerano bitse ni rya jambo rivonga yasezeranyije, niyo kwizera ukarihagararamo akaza akavuga n'uzabyara ugahagarara mu cyanditswe ukamubwira ngo iyavuze ikurikirana ijambo ryayo mpaka irisohoye. Ubundi yo satana kuvugishije umusubiza iki? Mbitse amasezerano wamaze ntabwo wayimubwira kuko icyamuzanye ni isezerano bitse. Kera tukiri mu byaha twahuraga n'ingorane tutarimenye, ariko washimwe Imana yaturinze. Uziko Imana yaturinze tukiri abapfapfa tutaranimenye. Pastor, ubu dutangiye nibuze kumenya abo turiho. Noneho satani we aduhishurirwa tutaranavuka, ariko Imana yo mu migambi yaravuze ngo nakumenye narakurema ngushyireho kuba iki? Umuhanuzi. Satani ati namenye hari isezerano, atangira guhiga mama ntaraza nkuko nawe yamuhize. Burya ntabwo arinda niwe mugore wenyine se wari utwite. Arahiga icy'Imana yavuze kuri iyo nda. Umwana yavuka tukabaho nta makuru dufite tutazi n'abo turibo, ariko Imana ikaturinda. Yesu ashimwe. Rero umunyamasezerano menshi kandi meza, senga wibikeho ikintu bita ijambo ry'Imana. Abantu benshi ntibagikunda ijambo, sinzi ikibazo bafite. Nkanjye ndi umuririmbyi, twe nubwo tumara kurimbuga yatavuga ati ndasoje ndatashye, kandi tukibagirwa ko turi abasimbura dukora umurimo satani yakoraga, buriya tugirira ishyari kurenza abandi bantu bose. Rero bisaba ngo ajye aza mu gitondo umukubitisha ijambo, aze saa sita umukubitisha ijambo, aze saa kumi umukubitisha ijambo, akuzamukubitisha irihe utasomye. Ubu twari hano ku wa gatatu tugarutse ku cyumweru, ushobora gusanga hano hari umuntu ubumbuye Bibiliya uyu munsi ageze hano, waba ufite ikibazo. Aleluya, haleluya. Byari bije nitwa Rugaba Emmanuel, ndashima Imana ko nanjye yangiriye neza. Ndi umupapa wubatse, mfite abahungu babiri n'umukobwa umwe nkunda cyane, ndumva nduhu. Ndi umuntu Kristo akunda cyane bitarabaho. Njyewe nkunda kwirata ko Yesu nkunda kurusha abandi bantu, nawe ujye wirata kwawe. Aleluya. Shima Imana rero ko yongeye kuma guhagarara imbere yayo. Amen. Shimiye n'umushumba wangiriye neza akama guhagarara hano. Pastor, ibi ni iby'umumaro. Ubu guhagarara hano hari imbaraga nanjye ubumpaye, kuko guhagarara hano bituma hari ahantu ntakwicara, bituma hari ibintu ntavuga. Umpagaze imbere yanyu, ariko dore na kamera ndi imbere yayo. Ibi rero biradufasha. Nawe uri hano uri mu rugendo rwo gukizwa, gira ahantu hagarara mu murimo uhagararamo. Buriya hari abadayimoni bagenda tutasenze byinshi kuko twahagaze mu mwanya ukwiye. Aleluya. Ukagendana n'abakwiye, ukagama n'abantu. Ndi mu bantu batinzwe gukizwa atari uko ndi umunyabyaha, nzira kutamenya. Abantu bambona mu rusengero nyuma y'iminsi bambona hanze bakagira ngo ndiyoberanya, ntabwo yari njyewe, ntabwo nari nakamenya. Ejo Imana yampa urugero kuri icyo kintu. Buriya umuhinzi arahinga imbuto ikera, ariko hari ibintu bikorwa kugira ngo iyo mbuto ikure anayisarure. Urayibagarira, ukayifumbirira, ukayuhira. Abahinga umuceri bo bashyiramo n'abazamu, birirwa batera amabuye inyoni zije kona. Niko natwe imbuto y'agakiza dukwiye kugirinda. Iyo rero tutarabimenya duhora tumeze gutya dukata. Ninde wasenze waguye, wasenze waguye, ako turashima Imana igende itwubaka. Tugiye kuganira amagambo nahaye umutwe kuvuga ngo kuva ku marembo twinjira mu bwami. Turasoma igitabo cya Esiteri, dusome no mu kuva. Ntabwo ndi butine, ndifuza gusenga no kumva abandi bakozi b'Imana. Esiteri gatandatu,
turahera ku murongo wa 11. Haranditse ngo nuko Hamani ajyana imyambaro n'ifarashi yambika Moridekayi amugendesha mu nzira yo mu murwa ahetswe n'ifarashi. Namwe niko handitsera arangururira imbere ati uku niko bazajya bagenza umuntu umwami akunze kubaha. Mwite ku murongo wa 12 ntagendere cyane. Hanyuma Moridekayi asubira ku irembo ry'ibwami, ariko Hamani arihuta asubira iwe ababaye kandi yitwikiriye. Ahera ko atekerereza umugore we Zereshi n'inshuti ze zose ibyamubayeho byose. Nuko abajyanama be n'umugore we Zereshi baramubwira bati Moridekayi wo ubwo utangiye gucogorera imbere ye niba ari uwo mu rubyaro rw'Abayuda ntuzamushobora, ahubwo uzabwa imbere ye. Muvugire ngo amen. Dusome kuva igitabo cyo kuva ibice 8. Farawo aramubwira ati ndabareka mugende mutambirire Uwiteka Imana yanyu mu butayu. Icyakora nimuzajye kure cyane nimusabire. 10:24 ho akavuga ngo Farawo ahamagaza Mose aramubwira ati nimugende mukorere Uwiteka ariko imikumbi yanyu n'amashyo yanyu aba ari byo bisigara abana banyu bato mubajyane. Muvugire ngo amen. Turaza gusengera mu bice 8 muri Esiteri. Murongo wa 16 na 17. Abayuda nabo baracya. Bagira bate? Baranezerwa, barishima, bagira icyubahiro. Ikangarukiraho 17 nacyo. Nuko mu gihugu cyose no mu mudugudu wose aho itegeko n'iteka by'umwami byagiraga, Abayuda baranezerwaga bakishima bakagira ibirori n'umunsi mukuru. Maze abantu benshi bo mu mahanga yo mu gihugu bihindura Abayuda kuko Abayuda bari babateye ubwoba. Amen. Aleluya. Tuvuze umutwe w'amagambo ngo kuva ku marembo twinjira mu bwami. Haleluya. Haleluya. Uyu mugabo Moridekayi dusomye ijambo ratubwira ngo Hamani afata Moridekayi amwicaza ku ifarashi amutambagiza umurwa wose avuga ngo nimurebe umwami akunze uko bazajya bamugenza. Ifarashi yicaye yambaye n'imyambaro ya hehe y'ibwami. Baratambagira bamuzengurutsa Kigali yose. Bamugeza Kimironko Moridekayi yicaye ku ifarashi. Abantu bamubona ati kabaye. Wa muzamu yicaye ku ifarashi y'ibwami. Aleluya. Wa muzamu yaberewe. Wa muzamu yakeye. Yesu ashimwe. Abantu bose barakangarana mu mujyi wose. Bakangaraga n'iki? Uwari umuzamu yicaye ku ifarashi y'ibwami. Umuntu muri imbere ni umugabo ukomeye hehe mu bwami nuri kugenda byamamaza. Ariko bavuye muri iyo sixe yose Moridekayi afashe abonye baragaruka. Moridekayi asubira ku irembo. Imana ihimbazwe. Asubira hehe ku irembo. Yongera kwitwa umuzamu. Ni igiki cyateye Moridekayi kugira atambagize umurwa? Iyo nkumura yize sinjya mu mateka maremare. Hamani yari afite uyu rwango Abayuda ashaka kubarimbura. Yesu ashima. Ndetse asa nkaho abigezeho yandika inzandiko. Aleluya. Ariko uyu mugabo wari uri ku irembo yari yarigeze kugira neza agira neza umwami
amubwira ko benda kumwica na wundi muntu wabivuze barabyandika ariko nibya niyahabwa ingororano ariko birabikwa Yesu ashimwe igihe kigeze biribukwa kandi uyu mugabo Moredekayi wabaga ku irembo uyu mugabo uri kumutambagiza umurwa iyo yatambukaga abandi bantu bose barapfukamaga bakamuramya uyu akavuga ati ngiyewe ntabwo bishoboka turi ku irembo uko bukeye uko bwije Moredekayi barushaho kumutoteza ariko aravuga ati ngiyewe ntabwo bizashoboka Hamani bigarushaho kumurya kati ntabwo nzatuza nyibona kirya kizamuhari wundi wakwibaza connection mugaba w'ingabo ashobora kuba yatuma yita kumuzamu bikagutangaza kuko n'abantu badashobora guhura Yesu ashimwe ibyo biramurya aravuga ngo azabarimbura Yesu ashimwe icyateye uyu mugabo Moredekayi gusenga n'amakuru yamenye ko bagiye kurimbura abibwira umwishiko wa ST bafata igihe barasenga ariko uyu muntu usenga ninde numuzamu wanze gupfukamira ibyabonye byose numuzamu wanze kuramya ibyabonye byose araba ngo nubwo mwanoteza nubwo bamvuga nubwo bankubita ariko njyewe ntabwo nzapfukamira ikindi kintu uretse imana yanjye uri ku irembo uhafite uri kuvuga kuva ku irembo tujyanwa hehe muntu uri ku irembo hagaze ute Yesu ashimwe kandi umuntu uri ku irembo buri ni umunyamahirwe afite amahirwe yo kwinjira afite n'amahirwe yo gusohoka kuko ari hehe ari ku irembo uyu mugabo wa ku irembo afite amahirwe yo kuryinjiramo no kurisohokamo ariko ahaba yubaha Imana dufite ikibazo Mureka dukizwe neza Yesu ashimwe Moredekayi amaze kumanika inzandiko nako Hamani Moredekayi afata umwanzuro twari indirimbo ivuga ngo mu gihe cyo gusenga amasengesho yacu haleluya baravuga ngo nta wundi mutabazi dufite wadutabara no mu bari ibwami nta wundi muntu dufite waturengera na Esteri uriyo nta minsi amazeyo n'igihe harimo ntabwo yemereye kujya mu maso y'umwami araba ngo nta kindi gisubizo dufite ni ugushyira amavi hasi tukagira gute tugasenga Imana ishimwe barasenga musi wa mbere barasenga kabiri barasenga barakomeza barasenga iryo joro ngo Imana iramanuka ibuza umwami ibitotsi buriya no gutatabarwa gusenga kwa barahantu kubitswe Dawidi yavuze ijambo ngo barakurorongotana kwanjye ngo mbese amarira yanjye nabitswe mu icupa rya nuri rusenga nukababare amarira yawe ari kubikwa gitondo kimwe Imana izabyuka ivuga ngo mwana wanjye uvuye ku gacupa kandi rugeze kuri litiro ndagutabara kandi nukaririra umwana w'umuntu gi imbere yawe gitanda cyawe upfukame urije bura naje gusanga iyo turirira abantu badafite imana Yesu ashimwe tuba turi kwamamaza ikigeragezo turimo umugabo gukubita muri babiri mu cyumba ukajya kubibwira undi utaruhari bikarangira umurenge wose bimenye ko bagukubise burya rero ikiryana si uko yagukubise iyo ugeze hanze bakajya batanya kuryana inzaruka yibona ati barakidiha ni uko ukibona birabiryana kuruta uko wakubiswe ubundi uramubwira yagufasha iki hamagara mushumba umubwire Yesu ashimwe Haleluya. Mubwira ati bandishe tujye kumavi tugire gute dusenge. Bamaze gusenga ndashaka kuvuga kuva ku marembo. Uyu mugoroba turava ku marembo. Yesu ashimwe. Uyu mugoroba turava ku marembo. Moredekayi bamaze gusenga, umwami amaze kubura ibitotsi arango ariko nabuze ibito munzanira igitabo cy'ubucurabwenge. Nibwo yasomye inkuru asanga ko hari umuntu witwa Moredekayi wamuburiye murabizi bituma umwami adapfa ngo se hari umuntu wigeze amugororera aterekada kandi ubwo Hamani umwami anitse igitageze hehe ageze mu rugo aze gutwara wa muntu maze iminsi itatasenga Yesu ashimwe haleluya ageze mu rugo muzane Moredekayi baramuzana abanzi bacu buradisi ntabwo wabona ibyiza bafite ko natwe bitubereye
baramuzana Moridekayi. Bya bindi byose Hamani yifuza babiha Moridekayi. Nge ndashaka kuvuga ku ijambo ngo nuko bamutambagiza umurwa, ariko avuye gutambagira umurwa agaruka ku irembo. Tujya dusenga tukavana muhishurirwa icyo mvugana nawe, tugataha tuvuye mu yitatu, tuvuye mu yirindwi, igini rigapfa, ariko nyuma y'ukwezi tugasubira hanze. Kandi twamenye ko gusenga bihindura ubuzima. Iyo turi imbere y'Imana, imitima yacu irazamuka igakomanguru. Yesu ashimwe. Aleluya. Gasenga mahoro akaboneka kabiri. Hari umuntu ugeze ambere ikigeragezo, umumwe yajya agasenga mu minsi nk'icyumweru kimwe ukabona umugabo yahindutse, ariko nyuma y'ibyumweru bibiri akaba mubi kuruta uko yari ari mubi. Aravuga ati rero arushaho kuma mubi nasenze, ngiye kureka gusenga tubane mumeze kure. Igituma aba mubi ni ukuba wasenze nawe siwe. Nta muntu ubundi mububaho, umuntu aba mubi bitewe n'ikimurimo. Iyo urimo Kristo uba mwiza, iyo urimo Satani uba mubi. Yesu ashimwe. N'umuntu nakuvuga ujye umusengera umubwire ngo ndakubabare, nawe si wowe. Yesu ashimwe. Moridekayi ya masengesho bakoze amukuriraho urupfu. Hamani yari amaze kuvuga ngo aba bantu bagomba gupfa. Yesu ashimwe. Amaze kumukuriraho urupfu amuha n'ingororano arayakira, atambagiza umurwa, ariko nibyamara kabiri. Ndashaka ko dusenga isengesho, Imana iduhe ibiramba, Imana iduhe ibyo dutindana, Imana iduhindurira amateka, ubuzima bwacu buhinduke, tuve mu buzima bwo gupfundikanya no guterateranya. Twasenze uyu munsi, aleluya. Twariye ku wa mbere, kuwake no kuwa gatatu, turabwiriwe. Iyo ngaburiye ku wa mbere ifite ubushobozi bwo kungaburira icyumweru cyose idahagaze. Nicyo ndi gusengera. Yesu ashimwe. Haleluya, haleluya. Hamani aratanga ageze mu rugo abwira umugore Zeresha mwata, ariko yewe noneho byakomeye byagenze bita ati kakazamu nagatambagije umurwa. Ababwira uko byagenze kose, umugore ambwira ati rero atansiyo, nimba Moridekayi uwo ari uwo mu rubyaro rw'Abayuda genda gake. Ikibazo si akazi dukora, ikibazo si ubuzima turimo, ikibazo si uko duteye n'uko tumeze n'aho dukomoka, ikibazo ni ukutamenya abo turi bo, ni ukutisobanukirwa. Yesu ashimwe. Ubu ngubu nabahaye urugero, ngewe ubu turi hano mugiye kumva nkabona abantu baje ngo twagiye twaperereje, tumenya ko wowe Rugaba uri umwana wa perezida. Nawe mbonye uyu munsi inshuro ya mbere wahita unyigiraho inshuti. Yesu ashimwe. Nimba turirimbana wahita utanya ngo Mana ushimwe akazi ndakabonye. Kubera iki? Tureka kubeshya. Binjiye aho ngo twakoze ntabwo tuzi ko twasanze wowe uri umwana wa perezida runaka. Yesu ashimwe. Bivanga imigendere yanjye yaratira gute? Ihinduka. Haleluya. Gusabana nanjye nawe kwanjye nawe bihita bigera gute? Bihinduka. Byanga byakunda hano mwahita munyigira inshuti. Muzi impamvu? Kandi mbere wande bako batisha ubundi kari akagabo nakahehe. Yesu ashimwe. Nuko nawe uhishe umaze kumenya uwo ndiwe. Uzi ko hari aho nakwinjira wowe utakwinjira. Uzi ko hari icyo navuga kigakunda wowe utavuga ngo gikunde. Uzi ko hari aho nagera wowe utagera. Kandi mu isi y'umwuka nuko tumeze. Abantu bakwiye kutwikonekta aho twebwe, ariko abana b'Imana usanga twikonekta ku bana b'isi. Kugira ngo mbone akazi, reka mwigireho inshuti. Rimwe na rimwe tukanabiha, tukabaha n'imibiri yacu kandi bidakwiriye. Nibo bakatwigizeho inshuti. Nje ntabwo nakwigira inshuti ku mushoramari. Umushoramari yakanyigizeho inshuti. Kuko njyewe ndategeka, naho ibintu byabitagurwa, araho mpamagara abantu bakabigura atari byo kugurwa. Yesu ashimwe. Naho ibintu byabitagenda, njye mfite imbaraga. Iyo ndi mu gihe cyo gusenga, umutima wanjye, amasengesho yanjye arenga inyenyeri. Yesu ashimwe. Uyu muyobe ngo ni amahoro yuzuye twabona muri iyi si, ariko kwa Data mu ijuru. Iyo turi gusenga tuba tumeze nk'abadawunirodinga iyi telefone ya smartphone.
ushobora kwigura na application imwe irimo nacyo na kimwe kirimo sibyo ukayigura iguhenze ariko se utara downloadinza WhatsApp ngo ushiremo ibikumara iki yesashimwe haleluya niko natwe mu gihe cyo gusenga tura downloading duhamagara ibidahari bikabaho niyo mpamvu batazi banga ryo gusenga iyo twa downloadinza bari bazanga kabikuye he n'isi nago dufite aho tubikura ariko mwijuru dufite aho tubikura haleluya haleluya nibyo iyi nzu kayivanye he ubundi mwisi turebeye kubigaragara na gashomeri nikagira se wabo nikagira nyina wabo na shuti kagira ubundi inzu kayivanye mu gihe cyo gusenga amasengesho yacu atambuka inyenyeri wa mutima w'umuntu ukajya imbere y'Imana ugakomangura unjye ukavuga ati papa ndashaka inzu akavuga ati mwana wanjye shingiye kubaye ku irembo nta kintu upfukamira usibye ngewe nanjye nduwiteka acira byamara kumoroka bango byagenze bite habaye iki twa downloadings gusenga Farawo niko yadindizaga Abisirayeli akavuga ngo nimugende mutambire Imana yanyu bitamo ariko nimugere kure ukaza gusenga Satani akakureka genda usenge wabishegeye ariko uveyo ugaruke mu nzara yawe genda uhimbase ubyino sirimbi ariko nuvayo ugaruke uburemi ni rivale njya mu yitatu Yesu ashimwe ugende ndashaka ko dusenga muri uyu mugoroba umutima wawe uzamukujya imbere y'Imana nutahamara amasuko waje ari nababwe ngo ngaho none ni mugende ariko musigi intama zanyu mwebwe mugende ariko musigi iki musigi intama n'imikumbi zanyu Yesu ashimwe haleluya tugomba gusenga n'amahoro yuzuye twabona mu isi kwa data ni ukusa hasendere ja Abayuda nabo baracya baranezerwa barishima bagira icyubahiro haleluya mu gihugu cyose no mu midugudu yose ngo ahitegeko n'iteka by'umwami byageraga abayuda baranezerwaga bakishima bakagira ibirori n'umunsi mukuru ntabwo batuzaga kubaho mu mudendezo bakundwa turi abana b'Imana gusenga twava hano twagera tukaba muri buri buzima imana ibidukureho muri uyu mugoroba haleluya kandi iyo tutaraza hano burya nituvugwa cyane iyo twavuye hano ushaka gusanga n'abantu nibahanura se nibakorera imana tuzarebe kubazubaka bakabivuga nasenga se naririmba ubundi burazabona umugabo ndakurahiye haleluya ariko ntitukwiye kuva hano ngo dusubireyo uko byari bimeze tugiye gusenga icyatumye Moridekayi uyu akurwa ku irembo yabaye ku irembo yubaha Imana nawe uri ku irembo wahakoreye iki wabaye ute Imana yacu ni Imana y'imbabazi kandi ntabwo ireba nk'abantu pasta nakunze ubura umugabo witwa Yesu ndamukunda cyane uziko Petero ari we muntu wa mbere wamwihakanye kwihakana umuntu buriya ni ikintu giteye ubwoba ariko Kristo aranije aramati we Petero yobora intama zanjye
ntabwo areba nk'abantu. Ni umuntu kandi mbere yabo ati ngiyewe ndapfana nawe kama mbaya mbaya. Aramwambira ati Petero icoceke itarabika kanga gatatu uraba banyihakanye. Ati barakubeshye. Arangije abishyira mu bikorwa aramwihakana. Kwihakana umuntu bifite ubusobanuro bwinshi. Sinkuzi nibyo wavuze ntabyo nzi nta nahantu muriye na. Kandi umugore yaravuze ngo uravuga nkawe uragenda nkawe. Ariko Kristo agarutse aramwambira ati Petero ndagira intama zanjye. Wikwita ku majwi akubwira ngo byacitse uko abantu bakubona siko Kristo akubona. Amajwi akongorera ngo wakoze ibi, wakuyemo inda, waribye, warishe, warasambanye, acenekana nayo. Iyo wa Kristo atekereza nk'abantu, yari kuzaga bati mbere yuko ngira icyo nkora, Petero, nanjye sinkuzi, mva imbere. Ariko disi ntabwo areba nk'abantu. Aba bantu ducira witeka ejo n'ejo bundi, tuzababona ari abakomeye twe tutabizi. Aba tubona basa nk'abasuzuguritse. Nanabagira inama. Niba ufite umuntu w'ikirara mu rugo, yaba umugabo, yaba umwana, wijugunya, utajugunya umutware. Cyangwa ukajugunya umucunguzi, ukazicuza. Uko ameze none bwacya mu gitondo bigahinduka. Shyira amavi hasi. Mu gihe cyo gusenga, uhindure umuntu. Kera ngiye gushaka umugore inshuti zanjye zaramusanze zirambwira ati ariko umuntu usanze uramuzi turiya mugabo n'imbwa kwera ariko nanjye nakwireba nkabona shansa nkayo kuko ibintu nakoraga n'ubuzima nabagamo ari igihe wireba nawe ukaba turi fake ku mutima ukamwira ati ariko ubundi uyu mwana w'abandi unyemeye azi umuntu yemeye buriya arangije aramwambwira ngo kanaka bankoresheje inama bambwiye ngo nkureke nta mugabo ukurimo atirekada ati ni ukuri bakubwiye ngo iki ati rwose ndahubutse ubuzima bwanjye mushyize mu kaga ariko yabimbwira umutima ukambwira ati bameneye amabanga bamvuze ukundi atari ko nge nafashe decision numbere imbwa nzaba narakunze imbwa nta kibazo yesu ashima haleluya numbera muzima nzaba narakunze imbwa ariko najya ku ruhande ubundi ibi bintu bavuze ko bihura n'ukuri ubundi ntibizabaho ari igihe ureba ukabona imana ni nziza kuko narebaga nagiraga umugisha nsinze kurenza iminota unyereka igihe tujya kubana ndi mu rugo nagiraga umugisha ngakora ariko ntacyo maze nibyo nkurira ntacyo nibimaze yesu ashima haleluya ubuzima bwanjye bwari ukunywa gusa nigeze ngira umugisha rimwe ndabyibuka ayo mezi nayabara nkora akazi gashobora kuba kanizaga nibuze nka miliyoni na 200 mu kwezi kandi nabaga mu nzu yo mu rugo ntabwo nishyuraga inzu nabaga kwa mama wanjye mu nzu ye nige ibiryo bye cyakora neguraga amavuta yo kwisiga bita sleeping baby ya gikoto nayibuka y'umuhondo murumva aguraga nk'icyabiri cyangwa icyatanu ayo mafaranga ukwezi kugashira nta n'igihumbi ifite kuri konti ahubwo mfite amadeni telefone ifite message nka 40 zinyishyuza uri kumva icyo kintu no ari igihe nabagana nayahembwe nka mama kamwe ati mwana wanjye nkumbuye agafi wanguriye agafi nkabura na 5 byo kumuhefe matera naragaho nakamatera naravanye ku ishuri niganye mu wa mbere seconde kandi ubwo arashize imyaka ingahe ubwo nakanye nko mu wa mbere seconde nka 2006 turi muri 2010 ako agashambura tirabagamo nta serire kagiraga nege kagahuruge ariko wambona mu muhanda ngenda nateye agapasa ati dore umusore wa hehe bakobwa murabe maso yesu ashima buriya n'umugabo ntabwo ava hano muri iyi nzu ava hano kuko nanjye wari kumbona icyo gihe nicara unateye agapasi wenda uzi aho nkora wari kugira ngo ubonye umugabo ntabwo umugabo ava mu nzu y'imana umugabo ava mu bihe byo gusenga mu nzu y'imana kuko ushobora kubita n'umukobwa hano avuga ati namenye ko iyo umuntu agiye mu rusengero wagira ngo arakijijwe akambara ibigera ku birenge akanatega igitambaro bya bindi byiza ukavuga ati dore umugore n'uriya kuko ari birebire wamugeza mu rugo asanga ni karashika
ntabwo umugore ava mu rusengero cyangwa umugabo ava mu bihe byo gusenga. Jimwacyumvishije, ntabwo umugabo ava mu rusengero cyangwa muri korali umukura mu bihe byo gusenga. Ni byiza mu rusengero ariko senga ubaze mu ijuru, niwe cyangwa siwe. Kuko ari n'igihe umusengera ninjoro ukabona waba uhagaze, ukabona ni ikibwa kiguhagaze iruhande, kibyibushye cyiza cyane, kuko Imana irahishura, Imana iravuga. Yesu ashima. None nakwireba gutyo ngasanga bya ni inshuti zanjye zavuze kuko ndibyo rwana n'ikintu bareke nta kindi kizashoboza. Nta muntu wari kugira inama ngo ashobore, nakunze Imana. Hari ijambo ngo muri Zaburi 91 ngo 14 ngo kuko yankunze akaramata nicyo nzamukiriza. Gukunda Imana akaramata, bakuvuga ikunda iki akaramata. Buriya akaramata ni ukudata, nibyo dusezerana umugore n'umugabo. Mwakenye akaramata, yarwaye ni akaramata. Kunda Imana akaramata, yaguhaye itaguhaye, yaguhaye umwana itamuguhaye, wariye waburaye, yikunde akaramata. Yesu ashimwe. Ndavuga kama mbaya mbaya. Yesu ashimwe jamii. Uriya we twarabanye ibyo binarabize. Haleluya. Nahaguruka ejo bikanga. Nyuma umugore ageze aho ngaho arambwira ngo uri umugabo wanjye. Yesu ashimwe. Ubu iyo turi kumwe cyangwa nk'iyandi bamagaze hano aravuga ati nyamara mfite imari. Mu myaka yacu dufite 32 kumanura, uvuga Imana uhirwa. Nta buzima buruta ubu ngubu, nta buzima buryoshye kuruta kubana na Kristo Yesu. Njewe nari nzi ko ubuzima kera nakundaga kuvuga ngo iyo uri mu kabari ufite amafaranga uri muri boite, nta muntu usaba icupa wumva uri fu ku ikofi yawe. Nari nzi ko ari ibyo bintu bya mbere biryoha, ariko ubuzima buryoha gutunga umutima utagucira urubanza kuba imbere y'Imana. Nta kintu kiryoha nk'ibyo bintu. Niba zakubeshe inzu nziza wayirirana, imodoka nziza wayirirana, amafaranga kuri konti wayarirana, ariko umutima unezerewe Imana nubwo wabura uzi ko ubura useka. None se wakungaburira inkoko nziza n'ifiriti umubita inkongi mu mutwe sinarandimira amazi ati ngo Yesu. Haleluya. Satani nadukange ibyo tutaratunga ni igihe kitaragera tuzabitunga, kandi tugomba kubibona. Ntabwo amahoro y'Imana no gukora kw'Imana bishingira ku bwinshi bw'ibyo umuntu atunze bifatika, sicyo kigaragaza gukora kw'Imana. Kandi guhabwa umugisha n'Imana si uguhabwa ibifatika. Uyu munsi gukijije icyaha n'ingeso yakunani, waba uhawe umugisha kuruta umuntu uhawe inzu. Niyo mpamvu iyo dusenga dutana umutima kwizera kutwahawe. Ngo nuko abayuda bagira gute baraca baranezerwa umwanzi wabo amaze gupfa. Tugiye gutakambira Imana, Mana nkura ku marembo, ndatamba ngiye kuntu ibimara kabiri nkura ku marembo, nanjye untuzeyo. Yesu ashimwe. Iyo umuntu ari ibwami amateka arahinduka, ibintu birahinduka, ubuzima burahinduka. Imana igukure hehe ku marembo. Aratambagira, bagira ibihe byiza, finali bikongera igasubira ibubisi. Imana idukure hehe ku marembo. Bagira ibihe byiza, bafite umwuka wera, barasenga, buhanuzi buzima butavangiye, nibabesha, nibashaka ibitambo, ariko nta rusengero bafite, biracyabarusha. Imana idukure ku irembo ryo kutagira urusengero, idushyire mu marembo y'ibwami, natwe dutura hacu. Data aracyakora. Reka mabwize ukuntu ntabwo mbabeshye. Imana yangize umugabo, Imana irakomeye. Imana Yesu w'i Nazareti, ariko umugabo ateye ubwoba. Tuzabana nzayibabwire. Imana yafashe Luka ikamugira umugabo. Tugire gutya. Imana ifite imbaraga, nta kintu na kimwe cyayinanira. Pastor yavuze rekana n'amajwi akongorera. Imana natangaje.
ukarara ahantu utashobora kurara ufite inzu. Byigeze kugira numva bindambiye ndabana nabuze imbaraga zo kubireka, nabuze imbaraga zo kubivamo, reka niyahure. Numu muntu sumu yapanya nimba wa muti sumu yapanya sikubayite maje kugira ngende ndanire sumu yapanya nyimwe nubundi nipfi aragenda agarutse asanga nasinziriye nicu inzoga zinshizemo aramwa ngo kuwana umye sumu yapanya nkaba nayize nayikise ngo sewe wahindumye ndamwa toka jewe niyahura. Kubera iki satana dufatira mu kajagari kubitekerezo n'intege nkeya akumva wakwiyahura? Burya suba wiyahuye uba wishwe na satani bikitwa kwiyahura. Ntabwo uba wiyahuye. Amajwi kubana menshi n'abantu mubona basaze afite ikintu gituma yirukanka. Yesu ashimwe. Kuko narabihishuriwe rimwe nigeze gutuma utwe ndi mu muhanda ijwi rirambwira rikanyenyeka kaburimbo ngo dore ikivu genda uryamemo umuriro ugutwika urashira. Noneho ntangira koko nkajyamo na kaburimbo nkabona ni ikivu nkumva nagenda nkaryamamo kugira ngo ubushyuhe numva umuriro imbere muri njyewe. Nari nakoze iki? Nari nasinze naho umukobwa mu rugo iwacu aho nabaga mu nzu. Noneho mu gitondo mama wanjye yagiraga umuco buri mu gitondo yazaga gukomanga ku kageto n'abagamo akanga umwana wanjye waramutse buri munsi. None haje cyo gitondo ahabona umuntu yarwaraga umutima. Turabana 12 ndwa 12 ariko nkunda nk'inkimwe nabo tuvi nimwe barabizi ambonya ahita yikubita hasi arahwera. None ahwereye ndabibona baratero bajyana mu nzu numva ntaye umutwe hita mbyuka bazaba mukoga tundi we wageze hano gute kuko ntago nibwa gukuntu hageze aranyibuza ngo nibuka ninjoro twiceye kuri kontwari kare watanyubuye nge nakuvugishije none se wazanye nane ngo twazanye sinkwibuka bamujyanye n'umutwe none umuhunga mu rugo ndagenda ya majwi ntambana menshi buriya disi umuntu naba yakosheje nimukamubwire nabi mujye mumubwira neza. Abavandimwe bamwe muri bo bakamamagara wakirumbo we cyatunaniye mama arapfuye wiri ubundi wowe amagambo nkaya none nkumva ijwi ngo wishe nyoko ndaba nta kindi kimwirutse usibye kwipfira nibwo ijino umuriro uba mwinshi satana akanyereka kaburimbo nkabona ni kivu n'amazi nambaye ikabutura n'isengeri kandi akazi nakoraga nirirwaga mu bukwe byanga byakunda buri weekend ubwo shobora kuba mpagarira imbere y'abantu 500 urumva ko narinzwe n'abantu ndarangije ndahagana mu kengiye kugenda nitupe kwa kuno umuntu amanuka gutya mu mazi ngwe mu kivu umuriro urashire itangirira ibyo bintu murumva atari bisaze oya mumbwize ukuri wari kumbona niko kuri mubona umuntu w'umugabo mu muhanda mukabona ari kwirukanka mukabona ngo disi niyuzuye mu mutwe bamuteje we mwisa arimo arabona atwaye imodoka ariko kuko atari muzima we ntiwamenye ibyo ari byo cyangwa yagera ahantu ukabona akuyemo imyenda hari ikimubwiye ngo vanamo iki hari ibyo yumva none iyo jwi riraza nambaye isengeri imbere n'izisengeri z'imbere twambara z'umweru ndayasubira inyuma ngiye kumva numva ijwi rivugiye kure ngo uvuga mu izina rya Yesu ndavuga ngo mu izina rya Yesu ngongera kandi ndongera ngo mu izina rya Yesu ngongera kandi mu izina rya Yesu gatatu ubwenge buhita bugaruka ndebye nibwo nirege mbona namba iki kamambiri igikabutura n'isengeri ntangira kugira isoni zaho magane magaze Rwanda X hari abere expo nakoze icyaha ariko neye guseba Yesu ashimwe. Subira mu rugo ndagenda ndicara ndakaraba nabo bagarura ubwenge umukecuru yagarutse aramwe ati ngwino ndashonje dusangire turasangira yagarutse mu isi y'abantu rero umuhumuri haleluya haleluya itaranyishe kira gihe ntazi ko habaho no gusenga no kwiyiriza ubusa ubu yamenyera ubu noneho nsigaye nzi n'icyanditswe kivuga ngo ntabaza ndagutabara nkwereka ibikomeye biruhije cyane utamenya ubu yampangara yanshoboza iki azaza ariko tuzahangana. Yesu ashimwe. Ubu namenye ko ijambo rimbwira ngo sinzagusiga sinzaguhana rimbwira ngo nuca mu mazi nzaba ndi kumwe nawe nuca mu muriro nzaba ndi kumwe nawe numwe n'ikintu cica ntacyo kizagutwara ibyo ndabizi ibyo mbihagaraho ngeze mu mwati satani so ceceka ndi mu muriro ariko ijambo ramwa ngo nubwo naba ndi mu muriro si nzasha ubu nibwo ngipfuye niyo mpamvu ushaka kuva ku marembo Hamani yangubitiye ku marembo ariko yaratsinze.
nimba Moridekayi ari byo mu rubyaro rw'Abayuda, attention, numubone ngo numuzamu numukristo, numubone ngo acuruza gataro numukristo. Genda gaki, genda ntagire umuntu wakanga baruko, ntagire umuntu ugira gute, ntagire umuntu dukanga. Dufite Imana ikomeye, nge ngiye gusenga Imana. Bwana Yesu asifiwe. Ngiye kwinginga Imana idukure ku marembo. Yesu ashimwe. Ninze ku marembo pe. Tekereza nawe irembo utinze ushaka kuvaho. Ese watinze kubera iki? Ni wowe wayitindije cyangwa hari indi mpamvu? Yesu ashimwe. Nusanga ari indi mpamvu bagutindije, ubwira Imana ngo ugira gute, mbabarira. Nushaka ngo Imana babarire rugaba, nanjye mbabarira. Imana ni nge mbabaza. Dawidi yarayimenye aravuga ngo ndi ishyano ritangaza benshi, ariko Uwiteka ni we buhungiro bwanjye. Nimuhaguruke dusenge. Amen. Haleluya. Mana mu izina rya Yesu. Uruwera, urera, urakomeye kandi urahambaye. Izina ryawe nirishimwe, izina ryawe niryubahwe. Jambo ramwe ngo hahirwa ba mu nzu yawe babasha kugushima ubudasiba. Natwe turahiriwe ko turi mu nzu yawe, turi imbere yawe. Mana igira neza, dupfukamye imbere yawe, duciye bugufi imbere y'amaso yawe, utubabarire. Moridekayi yabaye ku irembo, ni munsi n'umwe yigeze apfukamira Hamani. Ariko twabaye ku irembo, hari ibyo twapfukamiye. Hari abapfukamiye amagambo, hari abapfukamiye ishari, hari abapfukamiye kubesha, ariko duciye bugufi. Naho twagize intege nkeya, tumenye kuri Imana y'imbabazi, tumenye kuri Imana y'urukundo, tumenye kuri Imana itinda kurakara kandi ifite kugira neza kwinshi. Amaraso yawe atweze, yeze iriteraniro, yeze abana bawe, yeze abahungu, yeze abakobwa, yeze abagabo, yeze ababyeyi. Amaraso yawe adutungane aho twahagaze nabi, mu izina rya Yesu. Imbabazi zawe zitubeho. Nutureba none, nutureba kuri rya rembo, udukure icyo gishura kibi, utwandike umwambaro wera, udukure ibyo bikweto bibi, udukureho umwambaro ushaje, utwambike imyambaro yera, mu izina rya Yesu Kristo. Wongere utwishimire, wongere utwemere, ubundi udufate akaboko mwami, natwe dutambagize umurwa, nutuvana mu murwa, utwinjize ubwami, uduhindurire amateka, uduhindurire ubuzima, uduhindurire imibereho, uduhindurire imitekerereze, uduhindurire imivugire, uhindure imigendere, mu izina rya Yesu Kristo. Nicyo dutakambira, nicyo tugusaba. Duhaze, duhaze agasuzuguro, Uwiteka tuzamure, utuvane ku marembo, utwinjize ahakwiriye nyir'ingabo Imana. Nicyo tugusaba mwana, nicyo tugusaba mwana, nicyo twingingira nyir'ingabo Imana. Turagusabye, dufate ukuboko, dukure ku irembo ry'intege nke, dukure ku irembo ry'igisuzuguriro, dukure ku irembo ry'ubukode, dukure ku irembo ry'ubuzima, dukure ku irembo ry'uburwayi, dukure ku irembo ry'ibigeragezo by'urushako. Wewe dufate ukuboko, utwinjize ubwami. Ongera, ongera mwami, ongera mwami, dufate ukuboko mwami Yesu. Ongera uduhe ibihe byiza, ongera usuka umunezero muri twe mwami, ongera ududubirize muri twe mwami, ongera ijambo ryawe rigira imbaraga muri twe. Reka twongere tuzamure kwizera kubw'ijambo ryawe. Riba shekete rema shandore riba ya sote ko shandara zene mayasha raba shako sotara imashandewa. Hari imbaraga mwami zihindura, hari imbaraga zirema, hari imbaraga